Mwaramutse. Ngira ngo mbanze mbashimire mwese bari hano. Shimire ari meya w'umujyi utuyoborera umujyi wacu ariko noneho twaje no kwifatanya nawe kugira ngo atumurikire ibikorwa byiza byakozwe mu kubaka iyi ngoro ya meya w'umujyi. Mbere yaho twabanje gusura Makuza nawe ibikorwa yakoze amaze no gusobanura amateka yabyo. Urabizi hari gukora ubusa ubwabyo birahenda. Iyo wakoze ikintu nabi nabyo birahenda. Ukora ibyiza nabyo bikaguhenda. Ikibisumba byose rero ni uko nahendwa nkora ibyiza aho kugira ngo muri ibyo bitatu umuntu agomba guhitamo. Urahendwa n'iki? Urahendwa no gukora ubusa, urahendwa no gukora ibintu nabi, cyangwa se urahendwa no gukora ibintu neza? Njye nahitamo gukora ibintu neza bikampenda. Simpendwe no gukora ubusa cyangwa no gukora ibintu nabi. Nicyo nshaka gusubiraho mbere yuko njya mu bindi byinshi, ni nabyo twahoze tuganira kare. Hashize igihe kinini tugerageza turakora, abantu barakora, iyo rwose nagira ngo byo mbanze mbibashimire. Nshimire abashoramari bari hano, abikorera, kuko nzi ngo n'ibitagenze neza kandi babishoyemo imari yabo ubwo birumvikana ko baba batabigendereye, ntabwo byagenze nabi ku zindi mpande ariko bitari ubushake buke, ahubwo ari ubushobozi buke bushobora kuba bukomoka n'ahandi bitari kuwashora imari. Iyo ushaka gushora imari, ushora imari ukubaka inzu, ugakora icyo ushaka icyo ari cyo cyose. Ushaka inyungu, ushaka ko ibintu bigenda neza. Ariko ugira abo ukorana nabo, ari abo ukorana nabo, rimwe na rimwe iyo bafite ubushobozi buke bagukorera ibintu bidatunganye, ariko we bashakaga ibitunganye kandi biguha inyungu ku cyo wakoze. Iyo rero urwo ni urugamba narwo duharamo kugira ngo abantu bashobore kongera ubushobozi bwabo bwo kunoza umurimo, ngo bubakishije inyubako bayimwubakire neza, usabye akazi bamukorera ko ariko kose abagashoboye bitwa ko bagashoboye cyangwa se bakagize umwuga bagakore nabyo binyure uwabakoresheje. Niho duhera. Hari inzego rero zigomba kuzuzanya. Urwego rwa Leta rushyiraho uburyo gukora ibintu ku buryo buzira inenge ishyirwaho. Hari abashoramari
bashaka gushyira imari mu bikorwa bitandukanye ku nyungu byumvikana zikwiye nabo nyine bagomba kugerageza baka niba uje kunyubakira ntabwo ndi bukureke ngo ntwarire amafaranga yanjye wankoreye nabi gusa turabigeraho urubanza mu kirimi cya mu rurimi rw'ahandi uvuga ngo we must be very demanding, we must demand ko ibyo ngiye kwishyurira unkorera ubikora neza ntabuza ngo ushandashandikira ikintu gusa ngo nkwishyure hanyuma w'ubugende oya ndagushakaho akazi keza uranshakaho amafaranga nkwishyura yako kazi tugomba kuzuzanya rero tugomba kubahana kuri icyo kintu cyangombwa izo nzego rero leta n'abikorera tugomba kuzuzanya kuri iyo nshingano yo kubaha ibikorwa tugiye gukora yo kubahana mu cyumwa sabundi cyumwa sabundi tugomba kubyubahanamo ibyo rero bizana ituze bizana amahoro bizana ubwumvikane burya butuma na business zigenda neza iyo abantu bakora business barwana bari mu mpaka ntabwo bigenda neza nishaka kubigabanya aruko twubahana twubaha icyo dukora twumvikana mu cyumwe sabundi kandi birashoboka ibi bimaze gukorwa rero ari inzu y'umujyi ari inzu y'amakuza ari izindi zarangiye ari izindi zigiye kuzura icyo nabanza kubivanamo ngira ngo namwe mwese mugomba wenda kuba ariko mwamubibona biratwereka igishoboka biratwereka ko ibintu byose bishoboka ngira ngo bakoze neza kutwereka ibishushanyo aho ibice by'umujyi uko byari bimeze uko byaje guhinduka nyuma yaho bigatera imbere iyo tubona ifoto za mbere uko ibintu byari bimeze imyaka 20 ishize ureba icyo gishushanyo gusa uriheba ukavuga uti cyangwa se urabyemera ukabona ko ubuzima ariko bumeze ari kuri ibintu bigomba kumera buriya nabajyaga batubwira ko muzi umwotsi iyo ukuriye mu nzu irimo umwotsi mwinshi hakajyamo murayi murabumva umwana ukuriyemo iyo ageze ahantu agasanga nta murayi uhari yibaza avuga ati sibi byo ni ibiki bitwajemo ni ibiki kuko azi ko uko ariko babaho inzu ya katadoba irimo umwotsi wo gutekesha amakara yakuriyemo akabona igisenge kirirabura arimo murayi abona ko ariko nibwo buzima uko abantu babaho iyo bigiye guhinduka ntabwo byumva neza ariko isi nayo n'abantu uko bagenda bamenya
bareba ahandi uko ibintu bimera iyo ugenda muri ayo mazu yandi atari mu murayi uravuga utari kubishoboka bite bikorwa bite ubikora we kuki ukije nta bikora nicyo cyabaye rero ubu uko byari bimeze mbere mu nzu z'umurayi twabagamo nizo nzindi z'uyu mugi n'inzu ya makuza n'izindi zaje mbere n'iziri mu nzira biratwereka igishoboka kugira ngo tutabanye kandi ntabwo ari inzu twageze duca ngo dukanguke mu gitondo tujya ku kazi usanga inzu nziza aho itariri gusa kubera ko habaye ibitangaza muri iryo joro abitangaza bibaho ni ibikorwa n'abantu ni mwe kandi mumaze kubikora ubwo hari n'ababikoze batabyemera bagira akavuga atari kubona igihe waba mfite ninjye waba ufite inzu imeze itya ninjye waba narayubatse nagira ngo nkubwire uyu munsi ngo nibyo nibyo niwe wayubatse nta kundi nta yindi nzira binyuramo niyo transformation rero transformation ihindura amatwara n'imyumvire guhindura imyumvire bihindura buri kintu cyose urabanza ukumva ukavuga utari kugishoboka ni iki kirashoboka cyashoboka gite twebwe icyo twagiye dukora ni ukwemera iyo umuntu ashaka ko ibintu bihinduka aremera to believe kwemera mvuga ntimuze kubyiteranya n'ibindi nyiravuga kwemera bisanzwe mu magambo yacu bivuga kwemera iyo wemera ngo ikintu kirashoboka kwemera urabanza ukemera urabanza ugashaka ko ikintu gishoboka gikorwa gihinduka ukemera uti kirashoboka twebwe icyo twakoze nk'abayobozi twarabanje turemera bavuga ngo iki gihugu cyacu cyapfuye kikagera aho cyageze bitabaho gishobora kongera kikabaho kikabaho binarenze uko cyabayeho abakiriho cyangwa se abagiye mubakishe wabagarura ngo barebe kandi banamenye ngo muri uko kwemera muri uko gushaka ko abantu babaho ko ibintu bihinduka birimo no gushaka kubwira uwakishe ngo ntabwo twapfuye twaranze ntuvuga ngo ntabwo abantu bapfira gushira urica abantu wowe uri Imana yabaremye wica abantu ute abapfira gushira abasigaye barakubwira ngo turacyariho ntaho tuzajya ahubwo ndetse kubera n'uwo mujinya kwaba ngo mu by'ukuri turaruta uko tuzi ujya kutwica kuvuga ngo ibi twakoze bimwahoze muvuga mureba twakoze n'abariya bapfuye bashoboraga kubikora ibyo bivuze ngo rero mu bantu twatakaje
kinini mu bishoboka uko abantu nibo bashobora ibintu ariko abasigaye turabwira bishe igihugu aba bakiriho baba nabagiye ngo turacyariho turerekana ibishoboka icyo rero gituma abantu bakora igishoboka ibi dukora ibi byiza tugikora dushaka nuko ibindi birenze ni ibishoboka niyo tubasaba niyo buri munsi umuntu ngiye reka mbanze basabe n'imbabazi mbitwararikeho kugira ngo ukora akazi inyurwe biratinda shobora no kwibwira ngo ndagaya gusa nta kindi aya burya impamvu yabyo ni ukukubwira ngo muri wowe harimo ibirenze n'ibyo wakoze burya ni ukukubwira ngo wakoze buri ibyo wakoze ni byiza ariko muri wowe harimo ibirenze ushobora gukoresha ukagera no kubirenze niyo mpamvu nta tutagera tudakorera kuri 60% cyangwa 70% ngo nishime ngo shime ndirimbe ngo mpamvuga ngo harimo ibintu taravana muri wowe bishoboka kuko nyuzwe cyane na buri cyose havamo kwirara abantu bakirara kugira ngo twageze iyo twajyaga kandi ntaho turagera ibi bintu byiza mureba mwakoze biri hano tureba ni byiza ariko ntaho turagera hari ibindi byinshi dushaka ko twakora niba mwana habonye hari ahandi hagisa nk'ahandi twahinduye henshi sibyo harahari cyari henshi ariko ntabwo umuntu asimbuka gusa ngo agwe aho yifuza kugera ni urugendo uragenda utera intambwe ikagenda ukurikira indi ikakugeza aho ushaka ubu ni intambwe rero tumaze gutera intambwe nini ariko turacyafite urugendo ningira ibyo ngaya rero mujye mubyumva muryo ntimukagire ngo ndabagaya mujye mubibona ko ari ukubasaba nanjye ndimo ko dukora ibirenze ibyo tumaze gukora kuzuzanya rero iyo makuza yahoze avuga kwanza abayobozi baba beza mwashimye ibyo nagiye nkora n'iki ariko burya n'umuyobozi nawe agira abayobora uyoboye abantu uha ubutumwa ntibabwakire haba hari ikibazo ubwo n'abakira ubutumwa nabwo turabashimiye namwe kubera ko ibyo yavugaga rwose twari aho tufungura inzu imwe hano nyine twayitashye turebera mu idirishya hari akantu k'akazu kari aho ngaho ubona ka ntigahagaze ntikicaye ubwo dushimo twatahiye inzu nubwo ariko buriya hariya hari iki abantu bose barabibona ngo se nyine hari iki koko
Buriya se kuki mutahubaka ngo ngona hari ahande harya hari poste ngo ni poste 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 igiri iki ikora iki ndamubwira icyo gihe ariko se hari nabandi bashora maye ndabwira nti kubura nireka mbereke buriya nta wafata hari hari poste akahubaka inzu nziza iruta ni twaje gutaha agacumbikira iyo posta ahubwo kuko icyo kibazo cyari cyabanje cyaravuze ngo ikibazo cyabanje cyari kuvuga ngo nahi posta ubono kuvuga ngo ntitwahabona kuko hafite hanyiraho barahi cyari cyubaze ngo na kiriko hari uburyo bworoshye numva reka dushaka uburyo duhawe umuntu ahubaka ikintu cyiza acumbikire iriya poste reka kuba uko imeze hari undi uwo twubatse iriya nzu irimo RDB ninde wayubatse aha nawe niwe nawe reka mbere cyuko byagenze nabyo harubwo y'abantu bashyizemo imbaraga bagatekereza neza ibintu byose birashoboka ubwo inzego za leta ziraho zirashaka aho zicumbika gucumbika urishyura ntawe bacumbikira ubusa za ministeri zose n'izindi nzego za leta amazu zibamo afite icyo yaziguze cyangwa afite icyo azigura buri munsi buri kwezi bishyura cyangwa buri mwaka ngema kuza kubaka tuvuganye ibi byo kubaka inzu nanone nababwiye ari benshi ndabwiye ariko mwatangiye mu kubaka mwakubatse ngo ntabwo tuzabona abadukodeshereza za ibyo twubatse ubwo icyo gihe nabwiye makuza ariko nubwo makuza bambwiye gukora imifariso ntabwo ariko imifariso abayiraramo baba bari mu nzu ntabwo ugura imifariso ngo ujye kurara ku muhanda ugomba kugera ubwo rero mujye no mu nyubako mwubakire abaryama kuri iyo mifariso kandi mugurisha abantu imifariso ngo bajye mu gisambu noneho ambwiye ngo ntabwo ati turareba ati ibintu byo kubaka ati amafaranga ndongwe ntereka urashaka isoko ry'amazu abantu bubaka ntindari guhana ryo wowe icyumpa gusa ni kimwe mpinyubako ufite amafaranga yawe uyashyire mu nyubako wubaka inyubako nge ndaguha abajya mu nyubako yewe umubare wanjye wari woroshye cyari ukuvuga ngo hari amazu ya leta hari inzego za leta zidafite aho ziba cyangwa se zikodesha bihenze cyane kubera ko amazu ari make atabaho ndavuga ngo yewe ndafata urwego rumwe cyangwa ebyiri rwa leta rwishyura amafaranga menshi aya mafaranga ni nk'aho ari garanti ku nzu makuza agiye kubaka kubera ko ayo mafaranga tuzayafata tuyagure inzu ya makuza niko byagenze makuza yarubatse turangije dufata inzego zashakishaga aho zikodesha zahabuze
aho zagombaga kujya ni nko muri anzu mayor yambwiye ngo nageze neza ko ntayigiyemo ntizayagukwirwamo so twubakisha amakuzi inzu tubanje turamwishyura niko RDB yagiyemo ubu RDB ari makuza bose bagomba kuba barunguze kubera ko makuza ari hano sinzi ko yababwira ko yatakaje hari igihombo yageze mu kubaka inzu RDB iri mu nzu yayo yaguze amafaranga twatanze ni make kuyo twajyaga gutanga iyo tuba tugikodesha kugeza uyu munsi so bombe barungutse ni ibintu rero nibyo amakoza ariho bavuga ngo bamufashe ngo iriya nzunga ibona abayijyamo baragufasha iki barazamo barahari barafite hari benshi badafite aho bakorera cyangwa aho baba cyangwa se bafite aho batishimiye bashaka kuzamuka bakajya ku rwego rw'inzu bubatse baraza kubonika nanone ugomba kumenya uko ibintu bigenda ntabwo bari bubonekera aho bashakira hose nguvuga utubu bankingura inzu mu gitondo nkuye kuba mfite ijana ku ijana wenda urihangana banze bibe 30 ku ijana yabayirimo ukwezi ni gushira amezi abiri biragera kuri 60 ibyongera biragera 80 ku ijana niko bigenda niko ariko urumva twakoze igikorwa kirahari rero ni dukomeza dutyo ubwo hari ariko nubwo nshimira amakuza kuko yanyumvise agakora ibyo namugiragaho inama ndetse twese bikaduhira ndanashimira n'abakoze nk'ibyakoze tutanababwiye uwibwirije yarumvise ibijyanye n'inzu makuza yubatse akavuga ati ariko nange ubutumwa bwangezeho nubwo atari jye babwiye ubona aba ari umuntu wubaka ubwo niko ibintu bikwiye kugenda niko mwabigenje nicyo gituma nashaka kubashimira rero naho uyu mujyi murwa mukuru w'igihugu cyacu urakura urihuta nyirango ubu dufite 10% muri uyu mujyi y'abantu batuye u Rwanda rwose 10% ariko byose birakura uyu mujyi urakura ari umubare w'abantu mu Rwanda urakura ari ubushobozi bwabo burakura ari abaturuka hanze ashore imari hano nicyo dushaka kugira ngo u Rwanda turugire ahantu umunyarwanda yishimira kuba gushora imari ye ndetse n'abaturuka hanze bose baba bo mu karere baba baturuka aho bava hose bakumva ngo u Rwanda ujyayo hari umutekano hari imikorere myiza nashora imari yanjye nkagira inyungu ndetse nkayishora mu Rwanda nyura mu Rwanda njya n'ahandi birashoboka nicyo dukorera nicyo twifuza ibyo rero abo baza bafite icyo bashaka ni byinshi urutonde ni rurerure cyane barashaka aho gukorera bakongeraho heza ntabwo ari gukorera ngo nurangize umwereke muri ka kazuka kamwe meya yavugaga kamwe karimo umurayi barashaka heza kuko bo bafite ibyo ibyiza bashaka gukora barafite amafaranga barashaka heza
tugomba kuhaba harero kuhabaha no kubaka ibyo twubaka ubwo ariko byinzu rero ubwo ababanje kumbwira ko yarangiye niki harabaje kumbwira ngo ariko meya muzi ubwo nkaranabonana n'ubutumire bwo kuza kwita ariko meya usigaye muzinza akorera ku ntimeze ntabwo nyiza ariko nza amateka yayo uko yavuyemo simbizi no biranamubabaza biramurakaza ngo meya ararusha perezida inzu nziza hakorera ndetse ahubwo avuga ati ariko mwaguranye akabara butwara hariya hanyuma wenda bakaza hano nabwo yihorere n'ibya presidence biraza biracyererwa kuko ukuntu bikererwa mu muco yewe nzi hari imico yindi ibaho ukunda ariko mu muco nzi yewe nakuriyemo nyir'urugo ntabwo ari we ubanza ku meza ngo yewe umuco namenyereye abana barabanza abandi barabanza noneho nyir'ubwita akaza hanyuma naho nyir'ubwita iyo yabanje ibyiza byose abandi bakaza hanyuma biba bicuritse biba byacuritse ibintu bitagenze neza ubwo rero meya n'abandi bose n'indi mijya ahubwo nimumera neza nzamera neza ibindi rero bibazo byaba bihari n'iki bidindiza abantu bitabaho uburyo bwo kongera ku bwabo bafite bashaka gukora ngo bagire ibyo bakora ibyo ni ibintu dushaka ko twahora dukemura kugira ngo rwose abantu bashaka abantu bemera abantu tubaho uburyo tugomba kubaho uburyo abayobozi tugomba guha uburyo abashaka gukora byiza uburyo bakora ako nanone twese dufite ibyo twubahiriza iyo ukora ibintu udafite icyo wubahiriza bigenda nabi hari amategeko tugomba kubahiriza hari kubahana hari gushaka ibintu bikoze neza biba byagendeye ku murongo mwiza n'ubundi hari inyubako urayubaka ku buryo ejo hatazaza umushyitsi ukayikubita hasi ubwo iyo uvuga utyo uvuga inyubako washyizemo amafaranga ariko uba uvuga n'abantu bashobora kuba bayikoresha ntabwo ushaka gutakaza ubuzima ntabwo ushobora gukora investiment utakaza ubuzima bw'abantu niyo mpamvu gukora ibintu bizima gukora neza byo niko bikwiye kuba bigenda ntushaka gutakaza investiment yawe wakoze ntushaka gutakaza ubuzima bw'abantu niyo mpamvu ibintu iteka bigira urwego bigomba kubahiriza bigahora bigenda neza ariko uburyo amafaranga andi mikoro n'inzira byanyuramo kugira ngo byohereze abantu bakora ibyo bashobora ibyo nibyo twifuza turabyifuza rwose aho mujya mubona bitagenda neza ntimugatinde kubivuga kugira ngo abantu babikosore n'abandi rero bagiye bashimira hano bari mu bikorwa bitandukanye twabonye n'ibindi bishyiri mu nzira yewe kwishimira kuvuga ngo naje gufasha gufungura ibyo ni akazi koroshye
rwose ibyo ndabibemereye mujye mu mpamagara gusa nzabigenza buri munsi hanyuma rero mugire umunsi mwiza mugire ibihe byiza n'abandi bose mufite ibikorwa byiza mukora tubateza amaso kandi turashaka kubashyigikira